Terme yenu murujenyu. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti, bavandimwe, twongeye kubasuhuza aho muri hose. Impunzi mwese aho muri, abambuwe ibyanyu, abarengana, abiciwe ababo, ndetse n'abari mu nzu z'imbohe, nk'uko tudahwema kubihanganisha tubabwira ngo bucyana ayandi, ntiwihebe, nta mvura idahita, bucya aho buzacya. Hari amakuru rero tubazaniye tumaze kumenya by'u Rwanda na Kongo. Birarushaho kudogera, birarushaho gukomera. Ubu ngubu ni intambara noneho iri kurwanwa n'abadamu cyangwa se abategarugori bo muri Kongo n'abakobwa. I Cyangugu, Rusizi, hariya ku mupaka nyine ugabanya Murujenyu Maximu naturudisha. U Rwanda na Kongo. Ngira ngo muraza kubireba ku mashusho aho Abakongomani bari kwigaragambya, bicaye mu muhanda, ntibashaka ikintu cy'Abanyarwanda cyinjira muri Kongo. Abari babifite ku magare, mu mamodoka, ku mamoto, bose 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 babishubije inyuma, bicaye mu muhanda muri kaburimbo. Hanyuma rero baba barabwira ngo mubisubize iwanyu, nta bintu byanyu dushaka. Kandi ejo saa 11 turazinduka twirukana n'amata ava mu Rwanda, kuko twamaze kumenya ibyanyu, ibintu byanyu. Muri abagome mwebwe u Rwanda, leta y'u Rwanda n'Abanyarwanda muri abagome, mwaje kuroga, bimwe biraroze, ntimushaka, ntimudushaka, ariko mukaza gucururiza iwacu. Ubwo rero murabona ko ni ikibazo nyine cya leta y'agatsiko k'Inkotanyi kari guteza mu mibanire y'ububanyi n'amahanga. Ubwo rero bikaba bigaragara ko itakiri imibanire, isigaye ari imishwanire y'u Rwanda n'amahanga. Iyo mishwanire rero murabona yuko ikabije kubona Umunyarwanda, nk'uko ubushize mu nkuru y'ubushize twabwiye yuko Umunyarwanda hasigaye agera basigaye bamwikanga, kandi kera Umunyarwanda baramwishimiraga. None ubu ni ikibazo rero, murabona ko nta Munyarwanda wahera ngo agere muri Kongo. Mwabonye ukuntu ibintu bimeze, ni ukuvuga ngo agatsiko kari mu marembera kandi koko kagiye, sinzi niba mutabibona. Ubwo rero babuze ayo bacira n'ayo bamira, kandi nta kindi kibitera, ni ubugome n'ubugambanyi bagenda bakorera ibindi bihugu, bagenda babiseseramo, bashaka kubitegeka. Mbese u Rwanda mu karere, iyo urebye ugasesengura neza, ubona nabo rwari rwigize nka Amerika muri Afurika, rwari rwabaye umupolisi wa Afurika, nirwo rwari rushinzwe ibintu byose, nirwo rushaka gushyiraho rugakuraho, rushaka gushyiraho abaperezida rugakuraho abandi. Mwabonye uko rwagiye rubikora hirya no hino mu bihugu. Ubu rero ikigezweho ni uko u Rwanda, amakuru dufite, rushaka noneho guhitana Tshisekedi byanze bikunze, kuko yababangamiye mu mugambi wo kwinjiza M23 cyangwa se M23. Ibyo byose rero bikaba bikorwa n'agatsiko k'u Rwanda kugira ngo babone uko basahura Kongo, babone amabuye, bongere bubake za convention, bongere bagure amato bashyire mu nyanja, bongere bagure amadege. Mu gihe umwana w'Umunyarwanda burara akabwirirwa, imitungo y'ababyeyi biwe, nubwo bishwe na FPR, yarigaruriwe n'ubundi na FPR, ariko barangiza bakavuga ngo u Rwanda ni amahoro n'ubumwe mu Banyarwanda. Sinzi niba amahoro n'ubumwe rero mu Banyarwanda ari akarengane. Rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, tukaba tubahamagarira kugira ngo mwivune akarengane. Murabona revolisiyo y'abadamu bo muri Kongo, murabona revolisiyo y'abasore n'urubyiruko rw'abakobwa bo muri Kongo, ukuntu birukanye MONUSCO, bakayirukana ku mugaragaro nta ntwaro bakoresheje, bakoresheje ijwi ryabo, kuko igihugu ari icyabo. None natwe Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi turasabwa kugira ngo twivune agatsiko kandi katuvire mu byacu, kareke gukomeza konona igihugu. Hamwe n'ibyo rero nkaba mbifuriza guhirimbana by'ukuri, guhaguruka tukarwanya ikibi, kuko iyo utarwanyije ikibi cyo kirakurwanya. kandi tuzagitsinda. Ukuri rero kuraharanirwa, kandi abakugezeho bose ni uko babaga bakurwaniye. Nta kintu wabona utiyushya kuya. Bariya abagore ntabwo bari banze gucuruza, bemeye bareka kurangura, bicara mu muhanda, nta modoka ihita nk'uko uri kubireba, basubizaho Abanyarwanda kubera ubugome bwa leta y'u Rwanda ku bintu ikorera Kongo, ku bantu b'abakongomani bapfuye bishwe na leta y'u Rwanda, ndetse n'impunzi ziri mu bihugu bitandukanye, hari iziri muri Amerika, hari iziri mu Bufaransa no mu Bubiligi, hari iziri muri Uganda, zose zarashwiragiye bikozwe n'agatsiko k'inkotanyi. Ibyo byose rero birababaza abakongomani bavuye mu byabo atari intambara iturutse mu gihugu cyabo, bavuye mu byabo atari ikiza, bavuye mu byabo bitewe n'igihugu gituranyi kibatera kikabuza amahoro n'umutekano. Hamwe n'ibyo byose rero dukwiye guhaguruka tukarwanya umupolisi wa Afurika ari we leta ya FPR Inkotanyi, leta y'impotozi, leta y'abicanyi, leta y'abagizi ba nabi, tukayirwanya twivuye inyuma kandi tuzayitsinda, kuko hejuru yayo hari Imana, hejuru y'ibigirwamana hari Imana, Imana yacu izabidufashamo yaremye ijuru n'isi. Mukomere rero, mbifurije ikaze ku Mpinyuza TV, mwumva aya makuru kandi uyasangiza n'abandi kugira ngo twige kwirwanaho, twige kwibohoza, twige uko abantu baharanira demokarasi tudategereje abazungu, nabo ibyabo birabakomeranye, tudategereje za Loni nazo bazirukanye, tudategereje ngo hari uzabidufashamo, ahubwo twebwe dutekereza ko ari ibyacu, ari ngombwa ko ari twebwe nta wundi, kuko niba ari twe ni natwe bireba, niba ari twe turengana natwe dukwiye kwirenganura, niba ari twe twicwa twe dukwiye gutaka, niba ari twebwe tunyagwa twebwe dukwiye guharanira kubona ibyacu, niba ari twebwe dukubitwa twebwe dukwiye gukurwaho inkoni, niba ari twebwe dufungwa twebwe dukwiye kwamagana gereza, niba ari twebwe twibwa ibyacu twebwe dukwiye kwamagana ibisambo, niba ari twebwe tutiga amashuri nk'ay'abandi twebwe dukwiye guharanira iterambere kuri buri wese, niba ari twebwe dukorerwa ibi byose Inkotanyi zidukorera uhereye muri 90, nta wundi uzaza kubigukorera uretse wowe nanjye nuriya nabariye. Murakoze rero, munsi mwiza, mugire impagarike n'ubugingo. Musubiri inyuma ile materme yenu murudie nyuma. Barudie nyuma ndio wanatuambia na juu. Kesho 5h tunalamkia ku frontiere, hakuna kuku kuvuka, maziwa ngombe hakuna hata mwenye Rwanda kesho kuvuka. Tunachoka. Hakuna hata gari mwachi wote zitarudia kweli. Bambie barudie zile chenzi. Subira inyuma. Murudie nyuma kisi mnaturudisha. Kesho nashi hakuna maziwa kupita, kuku kupita, sombe, ngombe. Tunachoka, tunachoka. Tutarudia kwetu, tulimaliza mwaka 2 tunarudi kwetu. Usinifilme mwenye Rwanda. Hapa tuko negre, tunaweza kukupiga. Mama unaweza jiona. Banaona sabo njo balishajiona. Hapa tuko negre, tunaweza kukupiga. Murutie kwenu mtutoshe makelele.